wakinjira rero nabe tumanye kuza kwirwa nica yewe nabo amaga umuntu gakaje bari ba tavugije induru ukomeye kansa we nabo wakunje utavugije induru avugije induru sobora rohagaza hara twaje guhagarara aho mesa gizirwa ari wanyametse mu ntihano rimura kuba wajyumpa amahoro ubundi tujuru tujuru kujya mu ngendaho uze nabo avuga neza ngo abantu bakumve nuko wabiza abantu n'induru kwiyame nage kwiyame sikinawe ariko sikinawe tujye twubahana jeje mugabo byaranyobeye rwose ahubwo iby'uyu mugore nibyo byayobeye reka kuko ukuntu ugushyizemo intera ya metero eshanu ubu atamenya ko turi kugenda ntazishyiramo niba nimpagaze nitaba telefone mvugana n'abantu bari bansuhuje ati bimeze bite ni ikibazo waba uzi kurya insinzi nta muntu uguhamaga nta muntu ugushuhuje kurya nyine insinzi ntabwo icyo kibazo nagikoze wowe winjiye mbere kurya insinzi hanyuma se ninjiye mbere gute ntabwo twari turi kumwe wabona ninjiye ugasigara hanze nyamuneka mucishe kurya nyine winjiye ukansiga utangura akavuga ati ngo tugende tujyane ngende kuhungura turi ihene ntabwo urakomeje kuvuga ninjira wa mugana yeti uyu mugabo byaranyobe nanabihasi n'umugabo wawe se ni umugabo wanjye nawe uyu ni umugore wawe uhigima se ntabwo nzi niwe nimumbwire mu ncamake waza mwitekerezo mubwire ngiye rwose bwamubwiza ukuri kubana nawe ndabirambiwe ngwiki mvuze ko mbirambiwe ntabwo ari ikinyarwanda kuvuga reka abanza avuge nawe uraza gufata uwawe mwana aho bigeze ndabirambiwe ndambiwe kubana nawe rwose sinjishaka no kubana uyu mugabo ureba ahangaha rimwe na rimwe ajya ataha ntanarye ntiwamubaza ngo wariye he ntiwamubaza ngo mpamvu utariye ni iyihe agahita yinjira mu buriri akaryama none se imana asangiye n'abantu ngasangira agacupa ngataha nihagiye numva ari ikibazo ikirumva ari ikibazo mu by'ukuri icyo ni ikibazo se wajya reka abanza avuge nawe uraza kuvuga sawa woroshya urahabwa nawe umwanya njyewe nagerageje kuganiriza uyu mugabo nawe mba natetse kugira ngo dusangirire hamwe imyaka ibaye irenze n'ibiri icyo kibazo gihari uyu mugabo tubana yanyita agashira akanyita bebi akansoma nyine akantetesha nkabona ko umugabo wanjye afite urukundo ibyo bintu nta nubwo nibuka n'umunsi yambwiye ngo sheri sinkiwibuka uyu mugabo aza aryama agona urumva ntakeya ariko hagona uwariye ihangane musore ihangane bambi ariko kaza ihangane ikomeza njyewe rero kugira ngo njye nicwe n'agahinda mbivuyemo niba umugabo atampa keya niba umugabo atarya ibiryo nariye niba umugabo atamenya ngo abana ngo biriwe bate baraye bate icyo azara gushyira amafaranga ku meza agahita yiciraho genda birambiwe mbivuyemo icyo nkeneye ni keya kandi nta mugore wanga keya rwose nanjye ntabwo wandenganya ndabihaze kandi niba ngeze ku rwego ruvuga ngo ndabihaze ni iri nyine ndabihaze kuko nanjye imyaka irenga ibiri ngerageza kumuganiriza ngerageza kugira ngo ndebe ko yaba umuntu akaba aranze kuba umuntu mbivuyemo nuko ye barakuziye ibikivamo afite n'indi defo afite ukuntu bamuhamagara telefone agahita niba wenda arimo no koga ahita aza yuzuye ifuru ahantu hose ameze nk'umusazi ngo telefone yanjye uzabona uri kumurya mu maso ubwo se urabona ntacyo n'abayikeka oya ni byinshi banza harimo n'ibyo nibagiwe urarangije nta kinyabupfura agira ibintu byose byarangije kinyabupfura ngira se waranyigishije nkanyabupfura ngira nakigira se iyo nza kuba nagifite isanga mbona kurongo nakurongoye wowe cyesha make uhora yazi wowe nkanyabupfura ngira ngira cyangwa uzi ko kurongo ari ukuzana umuntu ukamushyira mu nzu ukamuha n'ibiryo niba uzi ko rekeraho nawe tubibwe umwanya nawe yisobanura ihangane gahubwira urumva ibyo yavuze ko ngo ntumwitayeho ngo ntimusangira urumva n'icyo kibazo cy'iyo telefone ngo ntiwitaye ku bana gahubwira nyakubahwa kansa nyakubahwa nagira ngo ntege amatwi unyumve neza ndabumva abana banjye ndabumva ni ukuri nagira ngo ubwize ukuri kansa nararushye naragowe kansa naragowe hahandi mu rugo wanjye nahindutse nyakabwana ati gute
ndahera kuki yaratangiye yo ngo se nyimwita ngo sheri ngo baby ngo hani ngo ibintu ngo ibyo bitandukanye ni iki se urarizwa ni iki ni iki ni iki ni iki oh yangaho mbira nguteza amatwi nguteza amatwi ni iki uri inkunguzi uri inkunguzi uri inkunguzi yabikugira uri inkunguzi ayo marorezwa ni iki watuje ko ari ubyizanye hanga kwanga tuze kureba kansara uyu muntu mu byukuri hari ikintu kishe twagiye tunapfa byinshi bitandukanye nkimurongora bwa mbere yego ntaramurongora mbere kumuna cyakoze nkwita gasheri utuzina tuzina imana akunda narabikoze rwose muri rusange yego nka namubebeza nka kwa buri kimwe cyose na muntu tugifite rwose yego rwose nawe abikoze yego aho tubaniye mu gihe cy'umwaka umwe numva rwose ntakindi impamvu yavuye ku nzoka abanza yumve yego uyu mugore twabanye ari maneke maneke bivuze iki afite agatayi gatoya atabyibushye mu njyana kandi njye muzunganye ntabwo njye nkunda abantu babyibushye rwose kaza yego abantu babyibushye ntabwo arizo zizanjye rwose mba nishakira abana bato b'amizi reba ukuntu amashije kungana uri kubyumva ndamubwira nti uretse wumve namubwiye ni iki namubwiye bamera imbere yo kugira ngo murongore ndamubwira nti wibeshye ukabwo ya wese nta iwa watangiye guseka nawe wabibonye yego watangiye kubibona nyine no ndamubwira ceceka wavuze nanjye kananjye ndamubwira mbere yuko murongora ndamubwira nti wibeshye ukabyigwa ntabwo tuzabyumva kimwe ndamubwira nti mfasha ukore siporo ukomeze ukore siporo ugukora siporo umukobwa uzana yikore wamaje no kubyara turi no mu rugo ayoboka ibikomo kajya mu bikomo akarya akica hari akarya nk'igihe bigiye abantu uramugaburira rwose cyane ndabeje ndahaha rwose namaze wahashye ibyo kubika uretse ihangane watuje ni nurarya uyu mwanya vuba ndangije isi cyangwa icyonyine ndavuga nti uyu muntu natangira kugenda mva ku nzoka ntabwo tuvuze ko hari ahandi hantu njye kubera ko nyine ntabwo kugira ibyo byose nataye mbona yarahindutse ntabwo ariho nina ku nzoka mbere uri kubyumva ikindi yatangiye guhereza umuryango we uri kubyumva ubyumve neza kuwuhereza umwanya kurenza uwamo ngo wajya kuboneka muri cyumweru kimwe tuvuye muri hano imuntu mbere yo gukora ubukwe umuryango we waje famiye ababyeyi murumuna we inshuti imiryango umuryango we waje kuba ngo ibyo wabivamo ndavuga neza narongoye umuryango we narongoye abandi ibyo byose bigashamikirana kansa nararushye nkubwije ukuri yuko ndyama mu buzima bwanjye nkumva ni nk'uruzi urundi ku mutwe hejuru ntabwo uri kumva igihe nsamutse ntabwo yase ndarya ibiryo by'umuntu ntishimiye ngataha n'iryamye haravuze ngo ndabona nyine ko mba nariye ntabwo wakora umunyujijemo ntabwo ari keza hejuru ni mu bibazo byo mu buriri ukamubwira kansa hari ngombwa si byari ngombwa hanyuma se ntabwo twaje kugira ngo atagire inama ntabwo ntabwo mbwira ibyo ni byo mu buriri ndabivuga byose ahubwo harimo n'ibyo ntaravuga reka arangize reka asoze igihe cyose nanjye kirarangiye ni igihe nimvuze ubwo nkoze turatse ngo nimusubije ibyo yarimo avuga mu by'ukuri ni icyo ngicyo navuga iki nanjye ngusubize hanyuma se kuba umuryango wanjye uri mu rugo no kuba mbyibushye nibyo bikubangamira buretse gatoya mbere y'uko tuba twarabisezeranye turavuga ati ibintu by'imiryango abantu bakura b'imiryango bakwikurura mu ngo basenye ingo baguma ukwabo niba kiri ko tubafatiriza ukwabo nanjye umwe wanjye n'umugore wanjye uri kubyumva shushu be wanjye mva rero bana banjye reka tuganire gato twibanire reka tuganire buri ku mpande zawe akurabyumva kandi umaze kubyara abana bangahe aba mugize babiri mumaranye imyaka ingahe nayikubwira ntarayizi mumaranye imyaka itandatu ni byiza cyane no buri ruhande rero buri wese ibyo yambwiye ndumva rwose ni urucabana reka wenda mpere kuri wowe mbwiye ko wamushatse ari muto cyane maneke nk'abana bajya mu bisi batora babatangaza hapinisi ubu mu buzima busanzwe rero umukobwa iyo amaze gushaka ikikwereka ko abayeho neza ko umugabo amufashe neza ko atamwishije inzara arabyibuha nakera na kare noneho umwana wanjye rero hanyuma ihangane katuza ihangane abantu b'abakire tubona aha ngaha se bateye imbere b'abakire batabyibuha kandi bakajya bakajya kuri tayi bagakora siporo ihangane gatoya ahabwo haryibuha iyo umubyeyi rero atwite umwana wanjye
inda iraguka yabimaze kwaguka ubwawo wambwiye ko umuhi bikoma ko ibiryo byose bishoboka by'intunga mubiri warabimuhaye kugira ngo abone amashirika noneho yanda rero iyo umwana amaze gusohokamo ntabwo isubirayo wese wazi urumva ko biba yaramaze gupanuka yararengutse arongeye akubise mu undi mwana wa kabiri ubwo yanda rero nanone umugore waramugaburiye ababyeyi bose bagenda kansa reka tuganire ihangane noneho rero kwa kubera rero guhembuka araryarahaga yanda kuko amaze kubyara ubugira kabiri irongera nanone irakweduka mu buzima busanzwe ntabwo umubyeyi amaze kubyara kabiri gatatu kereka iyo yabuze icyaryaho ni ukuri uramureba ukagira ngo yarwaye bwaki kuba rero waramugaburiye umwana wanjye ukamuha amahoro nuko kubyibuha ko rero ubona ubu biranyibuka ko wamufashe neza urebye wamufashe neza uko kubyibuha rero ukamubwira ngo nakore siporo kereka n'umwimi ibiryo n'umwimi icyo kurya ukamwima ibiryo ukamwima amahoro aho ngaho azo magana atana aho anyuze ngo dore yishwe n'inzara ibi rero ibyo ndagira ngo icyo ngicyo umwana wanjye icyo tuse nk'abacyoroshya cyoroshye akandi turagunda ntabwo ari njye wabiteye impamvu ntabiteye none se nta bantu b'abakire bakora siporo kandi barabyeye ugasanga bakajya ngo ntiyanabyaye ndaguha urugero rw'abantu uzi nawe kandi nabona ko uri umusirimu nawe noresi nk'umuzi w'umuhanzi umuririmbyi umuhanzikazi hano noresi uririmba muri kina muzike madamu wa kerema wa kerema wo muri kina muzike noresi ntiyabyaye yarabyaye ntafite abana nk'abacu urumva ari babiri hari nawe yamaze kugira abana babiri sibyo wabonye itaye uko yanganaga akiri umukobwa na n'isaha yagarize itaye ni umudamu ubereye ubu ni umugore mwiza none se kerema ntahaha ko afite amafaranga akora indirimbo abantu bose bakorera y'indirimbo ko kerema yakoze indirimbo nyinshi bakanamwishyura ko ari umukire ko aba no mu nzu ufite na pisine ko yateye n'ibintu nta pisine tugira ko yakoze ikintu cyose mu nzu yose kiba gihari imiceri amanyamama kuko byose biba bimeneka muri firigo banabihungiza babihereza n'abaturanyi cyose mu mujye kwirira n'ibiki byose bahereza muri zino mugenzi ko ibyo biryo bimeneka iwabo kuki uwo muntu atabyibuha ngiyango nawe urakora kuri siporo udasaba umunyu bakoze kuva kera noresi yatwaye ibihembo bya gumaguma bamuha amafaranga noresi yateye imbere kerema arakora bambuka amahanga bajya hanze kuririmbira hanze muri za amerika bajya hanze kuririmbira mu mahanga bayora amafaranga barayazana batera imbere hanyuma uwo muntu arashonje buretse gatoya ndacyatanga urundi rugero ubona umwe ntanze urugero kugira ngo mwumve buretse gatoya wowe undi muntu wa kabiri uyu mwana w'umuhanzi wo ku gisenyi yitwa mu kigo uyu mwana uzi kurimbariza hip hop yitwa nde voila Young Grace Young Grace se afite umwana uzi ngo nimba ari diamante ntitumuzi twese ntitumuzi kuri akana gatoya kuva na kera uriya mwana yari afite taye nziza na nizisa ntiyabyaye ntagize ataye kuko yari ayimeze yagarize ataye urabona ko rwose none mbere ushobora kuba none basubira bwana ameze neza hanyuma uyu nguyu we nshyamuje kugira ngo ukomeze abe mutoya nk'abandi nyine nanjye mbwe nge ntavuga nti bebe suwiti hati mutima nticyamuye ntiyikize nanjye ndekura nanjye nshingukaho mpa amahoro unambi n'amahoro ikibazo cyawe ni uko utagarize taye utigeze ukora siporo ujye no kuri rejimu ufata umwanzuro neva mayindi nyuma y'iminsi uriya mwana waba afite ikintu kizwi ipinda bafite amafaranga nta kibazo na kimwe bafite nawe arayafite yewe ubwanjye reka gusa kugeze nanjye nkubwira ucisha amakiri ubwanjye bwawe buciriritse uri umuntu uciriritse wa feke wowe nako ushatse ufite uwo mudigi wowe mudigi wawe wari uwufite uri kugenda uvuga ngo ngewe ngo ufite umudamu wowe uyu mutima ni wowe wari ufite
ko nanjye umbangamira umva mureke tubigaye izo siporo uri kurata zomane kuri kurata ahubwo turazijyana mu twese kuko nawe ntagaruka uwanganaga jura nabangamira umbuzo ni kimwe kimwe mbese rebe uyu mutima ni wowe ufite iryo tamari ryo warufite ahubwo nibikoma nawe urabinwa Kutuma kwa ni njewa wajia fuga kuna ni kamera kwenye mbaga tukaji Mwenye tukaji Mwenye tukaji Ayiko nyana tajukura siporo Ayiwe Ayiwe Chichikapo sufita chiri ngeji Chichikapo sufita chiri ngeji Wafuse wea huzama gambo na chuchika Ni hivu tanyene kukwa mjibu se Kwanza na wanzo uje kulita ya giyo warufite tuba Kwanza wamba zembone nana jina jina jukura siporo Ichindi chakabiri Kwanza wani mkwinjika kwa wana na kuko kuba byose ntago yeje atomuta makaya nkiyo nkiyo ngomba kuko nawe urabyibuse reka nawe tuyoboke je mutwese ni ibyo ntago mbizi ni reka tukomeze tuganire oya je ntago ariko je ariko bagabo byuke babarega baramagoka bameze neza bagabo byuke bafite baramagoka ndaza nyunguru zingo numbe never hanyuma ni igomba kubura uzingo je ndeka gutereza ipano ngo ibura yifata never ugomba kubura umugabo nyine ukitse kamera never nange re ntago ngomba gutera igitenge kigwa never ntago ngomba kwambara ribaya rifata ku magufwa Niba udakeneye umugore ufite uzakenyera bikagaragara niba udakeneye umugore uzogera akavuga ati uri ni madam runaka rwose turamuzi atakuba ngo ngwirye baba rinyuze ho hanyuma none se akenyera bikwa none se akenyera bikwa akenyera bikwa oh ya nange umva ko wingereranya none se butera nuwa creme nange muwa eh mureje kwingerera n'abisha ngo mwese tuza nawe tuza ndakumva umubyeyi murambabariye ndatwakubabariye murabona twagumwaguma muri ibi ntibigira iherezo kandi mukagira mugahaguruka ntacyo muhagurukanye ubundi bana banjye baca umugani ngo iziri kumwe zigira zite nimwe mubisobanura ngo kumanya amahembe urakoze wamfura ibyo rero nimugabanye umuzamuko mumanuke ariko n'uyu bitere tugaruke wowe ubitere ni wowe ni mumanuke ni wowe rekera ni wowe reka mumanye imyijambo mwanyi myijambo mwanyi mumanuke none mubari ko twa mbere tugiye naze kutajya kuvuga ayo magambo yose Ewa Dekera kubabarira gatoya. Tuza turira abana. Ariko wingengaho ubangamire, uje nko mubangamire. Yesi bana nako ayishye. Muza turira abana. Uzashaka mane kumibarera. Mwakwihanganye mukamwanya. Keneye umugabo nyitabwe. Ndabirukana, ndabirukana niho bagira. Ukeneye iki? Ndabirukana. Hano ni mu mwanya. Nacyo. Murandi minota 3-5 mvuge nduhuke. Ni nyinshi aho bavuga ibintu y'igisubizo. Ndumva abi. Ubujugo wabwo. Birandetse. Ubu kigiye kuzavamo rero. Abo bana banyu ko ari bibiri. Ubu niyo ndere muri mukuba. Ubu ni bibi muri mukubigisha. So yose. Ni bibi muri mukubereka. Ubu ni wowe. Buri wese mwe myijambo. Cyekeka. Usiko ntavuga ngo bana. Nawe cyekeka, nawe cyekeka. Ngwiso, ngwiso. So nyine. Si wowe se byose bivaho si wowe kaza. Ni mwihanga gashoza namba. Yemwe. Wese urubye. Wese urubye. Ororosera. Byose, byose. Byose ni wowe, ni wowe, ni wowe. Ni wowe kandi ko tutamubwiye. Ubu wewe uyu munsi, uyu munsi noneho ubwo mwageze hano. Buri wese nacaceke. Kandi ni mwongera kuvuka. Ndabasohora. Twatuje. Ndabasohora simbizi wenda niba hari uko nizo bigenze. Hari ibirego byinshi watanze. None ibyo birego ntago byose mwatumye tubivugaho. Hari ikibazo turacyari kuri uyu ngo wambwiye ko ngukeneye ko ashobora kuba kuri Kerema, mudamu wa Kerema. Hari umubiri rero Imana iba yaraguhaye ikaguha umubiri tubwita kwirondereza uwo mubiri ugakomeza kwirondereza ariko Imana yamwiremeye ntabwo ari ukuvuga ngo umuntu niwe wigira gutya oya nubwo ngo nka buri uriya mwana w'umukobwa Imana yamuremye kuko niga kumubona ni kuriya nanjye namubonye naho amariye kujya yiza hejuru kwa buzunze kuri apasi anaririmba muri kora harameze neza irekera rero ni ko imana yamuhaye uriya mubiri we ni imana yumuhaye wowe ukajya muri business y'iki gikapu hetse imbere ukajya kuri ni murekera ngo yemwe aba bantu bana ba muranyemera akera umubyeyi yabonaga abana bamunaniye yashakaga umunyafu akajya watsibura none se nshaka umunyafu nge nsibura nanjye uyu nguyu ikibazo cyo ni umwe bifite ikibazo ngo yaba yego no yimbo nza no umunyafu ikibazo cyawe se kuba no umunyafu cyeceka eh kumbita umfa naganiriye na benshi ariko abo uyu munsi bo baranyubeye nimumbwire koko
narageze ndabona narageze kuko mvuze numwe nakuramo nta ushobora korohera umwe kera umugore yajyaga yorohera umugabo umugore agacisha make ihangane ihangane nawe ntabwo uri mise kigoroye nawe ntabwo uri mise kigoroye ntabwo tucuceceke ngo nawe ntabwo uri mise kigoroye urumva iyo ubona umwe niba umwe mwese muzamukiye rimwe mutya No, mwese uwo bana mwabyaye ubu ndimo ndabareba wende bareba uba bana ubu kwiga ntibaziga uba bana ntabwo ubu mujye mubona umwanya wo kubwiriza abana ngo ribafatikaye mubasubiriyemo mubasubirishemo ibyo bize ubu murabikora mwese mwembi mwembi murabikora ubu abo bana baza ni ubuhe burere bagiye kuzafata ese ni abakobwa ni abahungu ni umukobwa ni umuhungu cyangwa ni abahungu gusa abo bana ni abakobwa bonyine n'abakobwa gusa bakeneye iki uburere bwiza bakazabona uko bakanurwa bakabona uko bazitwara abo bana bazitwara bate bameze gutyo ubu se murimo murabigisha iki murimo murabereka iki wari uzi ko umwana iyo azamutse abona umuriro nk'uyu waka no mu bwonko bwe hangirika burimo murarera murimo muriyicira pe ok twagiye mwihangane kandi sinongere kubibona noneho rero ngo yavuze ikibazo cy'umuryango wawe ngo babayo ufite amahirwe kuko ufite ibyo bagaburira ni ukuri ku Imana ndakakubura ubwo ufite ibyo bagaburira aho ngaho rero turabiganiraho niba badafite uko babayeho ukabura umuntu mwiza ugwa neza ndumva unagwa neza ni ukuri ndanabigushimiye kuko uzi kubakira iyo uza kuba ufite induru uri umuntu mubi uri umugome ntabwo baba bahagera umeze neza sibyo hanyuma rero nawe uretse kacaca baraza bakajya mu cyumba bakamvuga mufate inogere bamvuga ikomereze umva se ntabwo ntiyikeka amabenga rekeraho ngaho ese watuje ko ari baba hari ibyo urumva bakuvuga mwumvise iki nk'urugero ereka niyo bakuvuga baba bavuga ibigwi byawe si ibyo baba bavuga ibigwi byawe kuri umuntu mwiza baba bavuga ibigwi byiza bavuga ibintu byiza bitewe n'uko ubitayeho iyo bemerera ko binjira ngo muzanjye mu ndyo umutima nyine mpe mpagaze reka mbasore urashaka kuri nyine ngo mpfe nyine muzigane imitungo yanjye n'amasambu nyine muyarye nyine gahunda muyarye nyine mu ndyo nyine mpfe nyine mpfe mpagaze yewe abamama mu ndyo nyine yewe sibyo mwahisemo sibishaka se ngo nzapfe gahunda mu ndyo nyine imiryango yewe nigeze nkubwiye ko nshaka gupfa bacyo kibazo cyawe wabyihoreye nshaka mbasi nsimbutse imitego ingahise mushaka umwana wawe niyo mpamvu ugishaka gutandukana nawe rero niyo reka ntandukane nawe uyibanga reba hano buri muntu buri wese agiye kumubwira ibye n'undi bye muranyemereye cyangwa mbirukane muhagurutse hakaba ntacyo muhagurukanye ntacyo mwumvise ndanigendeye ubu se mvuze iki oya njye ntabwo nshaka kubana nawe ariko kanta nishaka nitahira ariko kubera icyo udashaka kubana nawe oya kikikaso oya ubu mutahanye iki ntacyo kansa nkubwize ukuri mbikubwira nakubwiye ntacyo nigeze umfasha nakubwiye byose kuvuga ngo ni uko ngo mahanga ngo ugire umutima mwiza ngo niyo mpamvu famiye yose izana ibice byose bitandukanye uramurengera ngo ni umubiri ngo kuba ngo noresi ngo atabyibuha ngo ni umubiri we ngo ni Imana yamuhaye hanyuma uri satani yamuhaye ibyo tubyihore kubera ko ndikumva ibintu byinshi ariko unyumva ngaho musigane ngaho mubwire unamuhe na gahunda y'uburyo umupanga wo kuzanyica neza nyine uzandoge nanjye sinshaka kubana nawe nagiye umva se umugore acisha make umugabo mbonye umugabo wawe arazamuka nawe ukazamuka mbonye mwese muri ngo ibihanga bibiri ntabwo bitekwa mu nkoni imwe
mbonye mwese muri imiriro none nk'umugore tuza unumwe nazamuka ugerageze kumanuka manutse urabona atitaye ku muryango wawe erega nakomeze kubyumva urabona adakunze umuryango wawe kubona iwanyu baza akabakira Oya, ariko se ubu uburanze bagiye oya ndagiye rwose ndagiye bega imiriro ni imiriro yewe kamaye